Ladies and gentlemen, kuri wowe wifuza gukora filime ahangaha ntibikiri inzozi kuko Motherland Films tubasha kugutegurira inkuru ya filime tukayiyobora tukayikorera casting tugakora byose gufata amashusho ndetse no kuyeditinga ubundi tukaguha filime irangiye. Nitwe ba professionnel ba mbere mu Rwanda. Duhamagare kuri izi nimero maze tugufashe kuko uherereye hose ukoranye natwe ntabwo tujye tumutenguha. Ikindi kandi Motherland Films tugufasha muri promotion ku buryo filime yawe igera kure hashoboka kandi ikaba filime nziza irebwa na benshi. Motherland Films, igisubizo kubifuza gukora filime. Aya mahirwe ntagucike. Nshaka nisubira no mu rugo nzasaba mu nteko y'abaturage bankuriho izina ry'inyangamugayo kugira ngo bumve ko rwose ngena kiri uburemere bw'ikosa nakoze. Ntabwo nkiri inyangamugayo. Iyo myenda nurabona umukiriya ngo icyaka kikwice uyigurishe ko nzi yuko iyi nyota ikwishe byose usohora mu nzu cyangwa wubashye yuko wabihawe n'umukwe wawe. Ubwo nari kubigurisha uyu munsi nari kuza nambaye iki ntiyari gutancisha mu ijisho. Nibyo usigaranye se? Oya, ariko nyine nibyo byiza bisa neza kubyo maze imanutse hariya bavuga ati sha bashingira mu bakire. Zanga turabona ko nsinanye kuzambana zambaye uyu munsi gusa. Urabimenya se ko wanguka duhemuza? Nakuri no ubugwari pe nanjye kandi ndabwishinja ariko nukuri byose nabikoreye numvaga ndi kubikorera mwebwe ariko kubera nyine uriya mugore yambwiraga ko ya Domina n'umugome nta kintu na kimwe atakora. Domina yashobora kuza na mama mwara akamupakira akamwiba cyangwa na Domina nta bugome atakora. Noneho numvishe na polisi muri kumushaka kugenda yishahisha. Mbese wose kutihisha n'amafuta ugira? Ariko ngewe uretse kwa tumwe na tumwe ndo umuntu mubi mwana wanjye n'ukuri ariko nuko ndagusabye mbabaje ibyo nakoze umutima urandya nejo ubundi numvaga se papa ni rimwe ni inshuro ya kabiri ni inshuro ya gatatu ugerageje kuvuga ngo ugiye guhinduka. Uzigiye wahereye uvuga ngo ugiye guhinduka wewe? Kiriya ntabwo Imana yakimbaraho kiriya. Usibye ko nyine maze kumenyera ko mfite umubyeyi umeze nkawe nyine. Kiriya ni izina ry'Imana uretse ko Imana yakibara kuri Domina. Ntabwo Imana ikwiye kumbaraho kiriya cyaha. Namanje no kurwana n'umutima nama wanjye ngisha n'inama nsenga n'amasengesho y'iminsi 7 Imana imfasha ukuntu nabyakira ariko Domina n'ukuri ko Imana n'ukuri mbabare. Ibyo tubireke nta nubwo ndakwima imbabazi se nk'umubyeyi wanjye ngo nzazihinde. Imbabazi ndaziguhaye ko n'ubundi ntaho nagushyira nta n'undi nzabona gusimbura ngo aze yitwe papa. Ni wowe papa wanjye nyine ukuri nkwiye kukwakira ariko ibyo tubireke mu bitumye nguha n'imbabazi. Hari ibyo umutware wanjye ashaka ko muganiraho. Ingena birasa Bibona birasa. Ndumva rero ko ndumva atari ngombwa ko njye naza no kubyivangamo. Saka cy'umwana mutamwise izina ryanjye David akura ameze nkawe. Oya ahinduka nyine yaba muzima ariko nanjye ntago ndi mubi cyane kandi nta n'ikibazo mfite ariko kwaruko none se uretse kumuhamagara. Papa nashakaga rero yuko ngira ibyiganira na birasa. Yego kandi mukwiye kubyumvikanaho nk'umunanize. Oya nk'umugore kunanirana sinangombwa yuko ngenza kuba amashyi. Ubura buri mu bindi nta kibazo ntabwo ndi paritse na so ndabiyenze kubasangira kandi watinze nana washaka kandi kumwako ng'ikintu cy'ikwiye wari watinze kw'Imana papa reka mubaze uwo muhogo wawe uhora n'icyaka so kuva nazamuka na bisi yaje ncunda kuko namwe iki koko ka energy namwe Muhanga energy wo mwa energy
unywa inagisi uratwaye nta kayinagi nyine navanzemo n'akantu ka make ariko nageze nyabugo kashizemo ariko nokuri ko Imana nk'ikimenyetso cyo kwiyunga nkomeza kandi gashyushye cyangwa uri muri firigo nta karimo nikonje nayinywa njye nikonje nayinywa nta kibazo nyagira naho ubundi se inzoga nta kibazo ndaje mutumirize yego uracyatoranya amoko se ko nzi ko zose wahuranye ndi Kigali nka Mitsingi hirwa urihangana nyine ntabwo ameze neza bitewe n'inkuru umaze kumva ariko nshaka ko tuganira twaragufashije tugufasha tutakuzi yewe nta nubwo ndi kuvuga ngo utwishyure ko ntabwo wabagira utwishyura ariko hari ikintu wakorera umuntu akabona yuko umwishyuye ngiye kugusaba mu by'ukuri pe ndabizi ko ukundana n'umukobwa wanjye sibyo anagukunda cyane yego ariko ntabwo nibaza ko imyaka ufite ari imyaka yo kuza gukemura ibibazo by'ahantu kandi iby'iwanyu urasize nabwo ubwabyo bidakemutse kisigo murakundana ariko mukundana urukundo rudashoboka nawe wirebye ukigenzura urihangana ntabwo ndi kukubwira nyine nabi ariko nyine ndi kuvuga nk'umuntu mukuru sibyo kandi umuntu w'umubyeyi uri kwifuna tuvugisha ukuri wowe wirebye ukireba wowe ubwawe ntiwarongora kese Nisene guti urumva ari iki kidashoboka n'isi si umutima ariko se nta kubona ko kuruta umuntu ntazo rufite Jesus ariko urukundo ntabwo ari imyaka niba rero ko tutari imyaka reka kuza kuvuga ko uje gukemura ibyangaha kandi na mushiki wawe ubwe umwara atoroheye you see hey ese urabizi ko mwari ari umukobwa wa Domina ntabwo ibyo ngibyo bishoboka ibyo si wabibwiwe nanjye ikibazo cyane nyine muba mugenda muri aho n'ubuyobe n'iki n'amaso n'uburebure n'imisatsi ikaraze mutazi ibyo gukirwa cyane fata mushiki wawe mukure mu kaga umugore wa birasa genda mukure mu kaga vuze ngo ntabwo numvise neza ibyo ushatse kuvuga ngo Domina ni mama w'umwari ambeshye ibyo bintu bishoboka maze igihe turangana mushiki wawe aragiye gupfira mu rugo aho uraje nawe uje gutesha umutwe abantu bahangaha genda ujya hara nk'umuntu w'umugabo ukora igikwiriye n'ibishoboka uramukure hariya hantu urasamye ibyo ngibyo byo ntabwo mbizi ngiye ikintu nari nzi ni kimwe aya mazina tumvaho bwa mbere anyuze mu gutwi kwanjye rwose pe kandi ndi mukuru ntabwo ibyo ntakibeshye amazina akubwiye ntabwo uyazi none se mama rwe ubundi ninde wakwise ayo mazina aho twabanaga niko bambwiye uko bakubwiye ngo bajyaga bakwita Nyiragicandi iryo ni izina ry'amateka ku buryo mbaye naryumvishe mu matwi yanjye ku muntu biri mu bintu ntakibagirwa rwose papa umwana karame wenda reka twe kujya ku ruhande cyangwa tujye hirya no hino n'ubundi nta kindi kintu byose turi kubikorera icyo dushaka ni ukumenya ukuri ese koko uyu ni umwana wawe uyu ni umukobwa wawe ese koko uyu niwe wa mwana mwabyaranye we na Domina ntabwo ari we pe ni ikigora uriya mwana akiza ko ashobora kuba atakinabaho kuko amaraso yanjye burya arakurura cyane ku buryo rwose ntabwo yaba akiriho mwamwigorera ubusa rwose mu byubahiro byanyu nta kibazo nk'uko ntabwo nari nabikubwiye ariko twari twaraganiriye tubyibazaho cyane
kubera ko hari amakuru twagiye twumva umwana wa Domina yambaye agashumi, ari agashumi yamwambitse akiri muto, tuza gukurura amakuru dusanga niwe wari ukambaye. Ibyo byose dutangira kubona ko byanze bikunda ashobora kuba ari we mwana wa Domina, ariko kugira ngo tumenye ko ibyo twatekerezaga ari byo. Burya ibintu by'udushumi, udushumi ni nk'aya mashanga y'abagore buke. Burya amashanga y'abagore iyo bayambaye nta wundi murimo, ni ukugira ngo amenye ngo urumva niba yigezeho ikaba iri kumutagara, nija kumva yatangiye kumwegera, atangira kumenya ko yabyibushye, agakora za siporo, akarya n'imboga na za bya bizindi salade. Ni icyo amashanga amara. Udushumi rero ku mwana nawe twatumaga umubyeyi amenya ko umwana we ari gukura, yavuye mu mutuku akajya mu muhondo akajya mu cyatsi. Nicyo cyane hari umwana w'umunyarwanda utarambaraga agashumi. Nta mwana w'umunyarwanda utarambaraga agashumi wumva ngo yamwambitse akiri mutoya akarinda kura akangana gutya kikambaye, urumva ku gashumi koroheje. Ikindi cya kabiri kandi cyongereyeho, rwose papa mwari ntabwo ndi bujye hirya no hino ngo nkubeshye, ndabizi ko ayo makuru umwana yamenye rwose. Nigeze kugiraho ikibazo cy'uburembe cya muri ya myaka. Ubwo rero namenye amakuru ko umuntu wagombaga kumvura n'umuti wagombaga kumvura ari agashumi yari yambaye, kandi nta kindi gisubizo cyo kumvura, kugakuramo gusa byonyine nibyo byatumye nongera kuba muzima. Ubu ni umugabo rwose w'inkorokoro kandi uhagaze neza, ukora akazi neza kandi kinyamwuga cyane. Ubwo ntabwo ari ibintu byahuriranye ngo ure nuko urabona ukuntu abapasiteri bo bakubwira ngo uragera mu rugo inka yawe ibyare, ukagira gahura nuko ugira amezi yo kubyarageza. Oya, ari ibintu byahuriranye, si ibintu byahuriranye, ariko natwe nyine dufite amakenga, nanjye nayo amakenga ndayafite. Niyo mpamvu nshaka kugira ngo umenye ukuri neza. Igihamya kigiye gutuma ibi bintu tubyemera ko ari byo, tugiye kujya njye nawe tugiye kujyana na mama Rwera, tujyane turajya hahandi kuri ni bahita kuri ni Forensic Laboratory, ni aho muri hariya Kacyiru hamwe bakora control by'imodoka se. Oya, aho bapima DNA bakaba bapima bakamenya niba uyu ari umwana wawe, nubwo waba waramubyariye i Lubumbashi mugahurira muri Amerika. Nuko idini ryacu tutabyemera, ako kanya bahita bira ko twagakoresha ubundi buryo bundi busanzwe. Ntabwo bambaga mw'imyaka yanjye ukungana gutya mbazwe, ntabwo nazongera gukira. Oya, ese Rodovi ntabyo uzi, ntabwo adeni babaga umuntu ntaki. Burya do n'umusatsi burya do, urabona ikiganza ahantu cyafashe, nubwo wagishyira ikiganza ku rupapuro gutya nawe agashyira ikiganza ku rupapuro, barapima bakabibona. Ntabwo ari ubupfumu ko wacu tutakenera. Ni imashini kabuhariwe. Ibyo bintu tukabifata nk'aho atari njye umubyara, ko nta n'icyo bidutwaye. Ibyo bintu by'ubupfumu kuba bazadutenga ku rusengero. Rodovi, reka twe gukomeza kubihariramo, kubera ko nibwo buryo twahisemo kandi rwose urabudufashije. Ariko nta n'ikibazo niba batashaka batabaga inyama zo mu nda, akaba ari ibintu bafata gusa bakabishyira mu mashini, nta kintu babaga rwose. Ikibazo okay, noneho reka nitegure nshyiremo agashati inzu tugende, nta kibazo rwose pe, rwose ntabwo nabwo ntabwo nananizaga rwose, ntabwo rwose nananizaga pe. Igihe icyo nari nzi ni uko umunari nyine duhuje papa, ariko ntabwo duhujemo. Ariko ibyo nzi nawe umwana uramuzi, ndetse wari uzi ko mbizi. Njyewe nzi ibintu byinshi cyane nawe ubwawe wasanga nanakoze nuko mba nakwihoreye. Abantu bakuru ntabwo twebwe dupfa guhubuka tuvuga ibyo tubonye gusa. Numara kwiyambura ubushwambagara uzamenya uwo ndiwe. Jewe uyu mutima wanjye ubitse ibintu byinshi cyane. Uribuka wicaye muri iyo ntebe amagambo nakubwiye, urayibuka? Cyangwa wamendiye umusazi, mfata nk'injajwa, yewe pe ndanakwibarera. Ariko nyine umuntu amenya agaciro k'umucyo, ariko umucyo wamukunye. Rero umwana wa mama ajya nkugira inama, utuntu twawe wigende utanduranije, sibyo? Mama arabasi gukemura ibya hariya, azabone kuza gushaka urwo rukundo rwawe, ariko
ngo nkubwiye duke ndahagura n'utundi tuntu ikindi gihe ibintu uri kuvuga ntabwo ndi kubyumva kujya ukabeshya ntabwo ibintu uri kumbwira kugeza n'aka kanya ndetse ndabyo ntuse urarize uvuze ngo domina ntabwo ndabyumva kugeza n'aka kanya noneho domina ukuntu yanyoboke buriya domina ndamureba ibintu uri kuvuga ubifitiye igihamya ubifitiye ikimenyetso gusa imisozi ntidahura njyewe nta kintu na kimwe mvuga afitiye proof unasubirishijwe neza iri reshaje yarakamye rero wowe shaka ukuntu wigendera binashobotse wagenda umukobwa wanjye atabizi icyo kintu cyagufasha icyo nyine ese kuki ushaka ko ngenda cyane ko numva ari byo bintu watinzeho cyane ushaka kugenda cyane ahubwo tuzagumanga gukora iki wowe hano hari ikibanza bafite hano ufasha amaka kwishyura inzu hano urahaha hano urahaguma nkandi ariko kesi ndamukunda ubu mbona se ufite ubwoba gukunda umuntu ubona ko wanjye ko bukwe tuvuga ko wenda njye ko bukwe maze we nukuri ngiye nkunda umukobwa we nukuri ndamukunda n'umukuru nyine ushaka ubuzima azaze mu bana uramukunde niba uramukunda kuko uhazi ifite izangaya are niko mbwira iby'amazi nabyo numvishe nta hantu nkuzi hano se wakuze urahagana hehe mwabaga nakuze ndi i Nyanza ku Mayaga. i Nyanza Nyamagabe ntabwo uhazi se ntabwo byibuza bakubwiraga ko bazi Nyamagabe cyangwa se ko baba baragukuye Nyamagabe nakuze ari aho ngaho ndi ngo mama yaje arahansiga nyine nkiri umwana muto arahanjugunya nyine kugeza n'ubwo ngubwo kugeza n'ubu nyine ntabwo ndongera kubona mama rero ntabwo uri umwana wanjye ntabwo uri umwana wanjye ko umwana wanjye ntabwo mwibukaho ibintu byinshi uretse kuba naramuteruraga ntabwo uri we ntabwo amaraso ari kubimbwira kuko uwo mwana yari afite akabibi bene aha kandi ntabwo ryari humane wenda ngo kabe kakira rero ndi mukuru ntabwo nakwambika ubusa nkunde ndebe ariko nicyo kimenyetso byibuze ntekereza ko cyaranga umwana wanjye akareka ngo tugiye nyine kuri ibijyanye byo kwa muganga nuko nangize ngo mbaze nkubaze nyine numve niba bihura na Nyamagabe wenda numve ko yaba ari umwana hari ikintu kibi se mvuze akantu k'inkovu niko ntumvishije neza nako k'ikibiri ni ikibi yari afite bene hano ariko za Nyamagabe iyo ngiyo ariko za nkoze se kuba habe hari icyo uzi wambwira uwo mwana hari n'uwo waba warigeze ubona nawe mu buto kuko twamubuze kera
kamubuze kera cyane. Mbwira bigenze gute se? David, Elisa, ngiye kuzagufunga. ufungisha sinakoze. Nzagufungisha amaboko yanjye abiri. Uri umupolisi? Yewe umva mubazi. Umva mwana wa. Banze kugenda nkubwire ikibagukora se. Reba hano. Ese urabizi ko bituma umukunzi wawe atwite? Umukobwa wanjye afite shiri, umusore mwiza no gutera inda, witwa Christian, umusore ufite amafaranga, aramutwite. None wowe uricaye, ndetse ngana nawe. Nanjye rero abimishe. Nubwo nawe yabiguhishe rwose. Kuyihe makuru. Indeze. Kuyihe. Sandra uramuzi? Umukobwa w'inzobe mwiza. Cyangwa ni ibintu urimo urahimba gutyo. Bihimbye ndetse ibyo bintu byamarira iki? Sandra niwe wabimbwiye kandi arabizi neza kubera ko kese yamutereye n'ifi. Ndamukunda ariko ikomeza ukunde. Chisa. Uruzi ngo kesi niwe utwite niwe uri kuvuga cyangwa ni ibintu urimo uravuga? Ubwo muzanga ifite angahe? Ndakora manda ndagura nkumva raho bari na kubyara. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka. Urimo kurira? Mbwira bigenze gute? Nyine bigenze gute? Ndavuga nkubwiye ubugome wowe na Domina mwankoreye. Murana ntiwigeze nawe unshaka n'umunsi wa rimwe mbaho njyenyine. Ni wowe mwana wanjye. Ikibura gifite. Mwana wa. None se wisanze hano gute? Mwana yanjye Domina ntajya akoze. Gusaba imbabazi. Ariko numvaga amaraso nkurura. Nubwo wambwiraga za mayaga n'ayo mazina. Ariko numvaga hari ikintu mutima mbwira. Kubera iki uwo Rudolphe ntunyegere. Ntunyegere n'ubundi nakuze nta data ngira. N'ubundi ndeka mbe njyenyine Rudolphe. Oya ntabwo ukiri wenyine. None se wageze mu rugo gute?
guhora iki Hirwa urarwaye hari umuntu wakubabaje se basi ndabwira ukuntu wisanze hano mbwira nyine wageze hano gute banzanye mu kibazo cya Birasa. ikibazo cya Birasa niba kikuzanyemo se kandi Rudobe nubwo atari ngombwa ko ikubwira ariko ngende gushaka Domi. Nubwo banzanye hano mu kirego cya Birasa ariko nkigera mu rugo rwa Birasa namenye ibintu byinshi. ninde wakuzanye mu rugo rwa Birasa? Ariko ngize amahirwe yo kumenya data, ngize amahirwe yo kumenya mama. Umunsi mwana we bakuzanye mu kibazo cyo kwa Birasa gute nkande? Rudobe ndi umupolisi, ndashaka kwifungira Domina. Polisi Mufate n'amaboko yanjye ngiye mwifungire. warihinduranyije wambara ibigutiya nk'ibyo saa sini zamaniwe ko bari bavuga. Mbabarire niba uri umupolisi, mbabarire ndakwingiza niba uri umupolisi mwana wawe uzamfungire nyina y'inga wagashamura dutubanye yarankesheje muri 60 ariko anyishyuza. Mbabarire tujya kwicara umfungire gashamura ndakwingiza mwana. Itonde nawe ningira ikosa nkubonaho nzakwihanira. None se ubwo tugiye kwa muganga? Ikindi nta muntu uzi ko ngenda umupolisi. Simbibabwire nzi ko babizi. Oya ngo waje mu kazi ntabwo wamenye. Uramenye nawe wigire nkaho utabizi, kandi sinshaka ko Birasa nawe umwari bamenye yuko ngenda umwana wa Domi. Reka mbanze nikorera akazi kanjye uko mbishaka, tuzabibabwiranye. Ubwo ngiye kwigira umusazi ko ntaho banjyana. Uko wakwigira kose nawe ninkubonaho ikosa nzaguhana. Mvuye kureka kumva. Mvuye kureka kumora. Ubu wangije ubuzima bwanjye. Wowe ukangaye kunyangiriza ubuzima. Si ibintu bimbwira mbere hose. Bimbwira mbere hose hari ikintu byari kutwara. Wifata unshurike, wifata umbeshye. Igihe cyose tumaranye. Nyizeza ibitangazo, wowe nyizeza ibitangaza. Mbwira ibintu uko bitameze. Urimo urambeshya. Si ibyo byose wabikorera gutya. Ute wowe utambwiye ko utwite. Ese umbwira ko utwite. Ukabinsobanurira. Byari kuba bitwaye iki? Ese kubimisha urabona ariko kuri. Urabona kubimisha ariko kuri. Ubwire Kesi uranyangije sinzi ukuntu nabikubwira. Sinzi ukuntu nabikubwira. Gikoze umwana. Hirwa ibyo bintu ndabikubwiye koko. Ese urabona ndi ikigoyi. Urabona ibindi kukubwira nabiyemye. Hirwa n'ukuri ntabwo ntwite. Hirwa ntabwo ntwite. Oya wirira, oya bishavura, Imana irakuzi.
wanyuze mu buzima bubabaje Imana irakoze Imana irakoze byose uri kunyuramo byose bizarangira natitaderehereza